aho tuvugira ha Bakta maze gukora ubukwe ni ibintu navuga ko bitunguranye cyane abanyarwanda benshi batari bazi ndetse batari bateguye ni nkuru abantu benshi batazi gusa amakuru agezeho muri aka kanya nuko umusore wanyu Bakti amaze gukora ubukwe Bakti rero yakoze ubukwe gute byagenze bite mbere gato yuko mbageza inkuru yose uko yakabaye reka mbaze bagezeho amajwi gatoya mubanze muyumve ubundi tugaruke mbagezaho ibintu byinshi bijyanye n'ubukwe bw'umusore wanyu Bakti nkuko mubyiyumvira umusore wanyu Bakti akaba amaze gutesha agaciro gahunda ya Nagikwe ni mu gihe ibyamamare byinshi bikomeje kugenda bikora amakwe mu minsi yashize hari histori yari hari abantu bavuga ngo kuma posti barambiwe posti z'ubukwe abantu bakoze ubukwe gusa iyo covid giye gusiga amateka hano mu gihugu cy'u Rwanda aho babasore bari barananiranye birangiye bakoze ubukwe bamwe mu byamamare bitandukanye bya hano mu gihugu cy'u Rwanda rero bari barananiranye bavuga ko ndari Nagikwe gusa gahunda ihari ubu noneho nuko gahunda ari ubukwe mu gitondo rero nibwo narindi kwiyumvira radio nkunda cyane Magic FM uwitwa Nita Pendo ari kuvuga ibijyanye n'amakuru asanzwe nibwo umukobwa mwize yahamagaye nkuko mwabyumvishe umukobwa arahamagara atanga amakuru ko Bakti ari buze gukora ubukwe none amakuru angezeho nuko Bakti tayari avuye mu murenge amaze kuzamura akaboko ndetse bagiye guhita bajya muri reception makuru angezeho mukanya ibintu rero ukuntu byifashe ni gute Bakti yarafite umukobwa amazi imiza kurana nawe gusa yarasazwe afite umugore nkuko abenshi mu nshuti ze bari babizi nubwo bitari bizwi cyane Bakti rero yarafite umugore babanaga baza gutandukana ndetse nkuko amakuru angeraho nuko bamaze gukora ibintu bya divorce byose byarangiye Bakti rero ahita hitamo gukora gahunda y'ubukwe ashaka umukunzi bari bamaze iminsi kundana ayo makuru rero angeraho bavuga ko Bakti yavuye mu murenge ndetse barahita bakomereza no muri reception ubukwe bukabaye ubukwe ibi ni ibintu bibaye nyuma yuko Arthur Nkusi nawe mu minsi itarenga 5 ishize yakoze ubukwe ndetse nawe mu byamamare bitandukanye bya hano mu gihugu cy'u Rwanda bakaba bakomeje kugenda bakora ubukwe andi makuru nanone nuko uyu munsi umusore wanyu Mico The Best yahise ahitamo nawe kuba yajyana wa mugore we cyangwa wa mukobwa cyacyuki guhita kijyana mu murenge ubu tuvugana rero nawe yamujyanye mu murenge niko gahunda zifashe izo ni breaking news y'amakuru yo ndagenda nkomezanya bashakire 5 kuri 5 amakuru y'amakuru yose akomeje kugenda ba ndagenda nyabashakira 5 kuri 5 wowe icyo usabwa ni ugustinga tune hano kuri Pilot Rwanda ugakomeza kubana nanjye kuri Pilot Rwanda ugakara subscribe hano kuri Pilot Rwanda ibintu byose bikaba Pilot Rwanda komeza ubane nanjye rero ndabakunda cyane press up muri abagaciro
Nani